irangije irambwira ngo kandi sibyo gusa irambwira ngo mwana wanjye umuntu wese nageze icyo mvugaho azabeshwaho nanjye ndayibaza ngo se kubera icyo umbwiye yuko abantu bazabeshwaho nawe irambwira ngo nuko hazabaho inzara yanzara umwana w'umuntu adashobora kwikuraho yanzara udashobora kugira ubutakira irambwira ngo ubwayo iri mu ijuru ryera izakugaburira niba hari icyo yakuvuzeho irangije irambwira ngo rero hagiye kuzajya haboneka ikintu cyigisha umuntu bwe ku giti cye Imana yarambwiye ngo buri muntu wese agiye kujya yibona ikoresheje ibimenyetso byayo Irembo ryera TV Irembo ryera TV ndagira ngo tubasuhuze mwese tubifuriza umugisha w'Imana tubifuriza kandi kumugomeza mukanogerwa na gahunda irembo ryera ribategurira muri iki gitondo rero cyangwa se aho bwije aho bukeye mwese tubifurije ibihe byiza ariko kandi tunabibutsa ngo mukomeze mubane natwe rero uyu ni wa mwanya mwiza twumva ikimana dushakaho kandi uyu munsi ho dufite umwihariko Imana ibatumyeho niyo mpamvu tugusabye kugira ngo rero ukore subscribe ubi mu buryo ushobora kuba nawe wumva ntacyo bigutwaye wabikora ariko Imana ibatumyeho kandi ibi bintu mubyumve mubyitondere mubishyire mu bikorwa kuko Imana iri kuvuga amagambo akomeye rero ubutumwa buje nonaha urareba umuntu uwo ari we wese wumva ikinyarwanda umuntu utuye ku isi wese biramureba kugira ngo yumve ikimana imushakaho rero reka tubasuhuze tubifuriza ibihe byiza nkuko twari dusanzwe tubasuhuza tunibutse inshuti zacu zituye mu bihugu bitandukanye ari abari mu Rwanda ari abari kure ari abari hafi bose kugira ngo mwese tubifurize ibihe byiza turi kumwe rero n'umukozi w'Imana areka atangire atwibwira mbere yuko tumwakira kugira ngo abakunzi birembo ryera mwese namwe mumufashe kugira ngo tumuhe ikaze imana ibudutumyeho imana iduhana umugisha nitwa nyirabagena afisa ndi umubyeyi mfite umugabo mfite n'abana bane imana iduhana umugisha Yesu aguha umugisha abakunzi birembo ryera TV bose barakwakiriye reka tugusengere utubwire ikimana igutumye twakire message zacu Mana turagushimiye kubwo kugira neza kwawe tugushimiye ineza yawe itarondoreka muririmbyi yaravuze ngo ineza ye si ya none ahubwo irasanzwe turasabye rero kugira ngo imbaraga zawe zigaragare kandi imirimo yawe ikomeze gukoreka mu buryo umwe cyangwa ubundi reka icyubahiro cyawe kiganze kandi ineza yawe ikomeze ikora imirimo mu izina ryera rya Yesu amen karibu Imana iduhana umugisha kandi abankurikiye bose mbasabiye umugisha w'Imana mbasabiye kurindwa nayo reka nanjye ntangire nsenga Imana iduhana umugisha Imana data twese uri mu ijuru niwe ufite urufunguzo rw'ibizaba muririmbyi yararimbye aravuga ngo ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibizaba arangije aravuga ngo kandi nta wundi wo kurundindira keretse we arangije kubw'iryo jambo aravuga ngo kubw'ibyo natinya iki turagushimye ko uri umurengezi wa byose turagushimye ko ari wowe ugira ikirema kandi ukagikomeza uzikurinda kandi urashoboye imbaraga zose z'imbaraga z'abadayimoni uzirusha imbaraga ibitavuga imana byose ujye ubyicaza hasi ukabitsikamira ukabirusha imbaraga Haleluya Imana ishimwe ni wowe ufite urufunguzo ku bantu bawe ni wowe ufite urufunguzo ku bagutegereje ni wowe ufite urufunguzo ku bagushaka ni nawe uzikurinda ni nawe ukingira ni nawe ujye ubasha gukuraho ibimeze nk'imisozi ni nawe ujye ubasha gufata ibyo umuntu atashobora ukabishobora iki gitondo rero turagushimye kuri Imana yumva gusenga icyubahiro ni cye mu izina rya Yesu amen Banje rero kubifuriza amahoro y'Imana kandi banje kubifuriza kumvirwa n'Imana mbifurije ko Imana yabarinda kandi kabaho umugisha
mbifurije ko mwagira uburinzi bw'Imana, Imana iduhana umugisha. Muri iki gitondo nzindutse nje kubabwira imbaraga z'ibyo Imana yagiye ikora, Imana yagiye indinda, Imana yagiye indengera, irangije kundengera nibwo yambwiye ngo nzajya nguha message ugeze ku bantu banjye, Imana iduhana umugisha. Mu kwezi kwa gatanu ku itariki 10 Imana yarambwiye ngo ije guhemba no guhana, kandi umweyo we ugiye gutambuka kubure rwose. Irambwira ngo izanye umunzani ije gupima hagati y'umugore n'umugabo, irebe ukuntu babanye. Ije gupima hagati mu miryango, irebe uko imiryango imeze. Ije gupima hagati y'ababyeyi n'abana, irebe ukuntu ababyeyi babanye n'abana babo. Bivuze ngo umunzani nta wamenya aho uzanyura, kubera ko umunzani ushobora guca ku mutware wawe, umunzani ushobora guca ku mudamu wawe, umunzani ushobora kuza ugaca ku rubyaro rwawe wibyariye. Bivuze ngo rero abantu bihanganira umunzani ugiye gutambuka mu ngo, kubera ko Imana ari bifitemo uruhare, arije kwipima. Imana iduhana umugisha. Yarambwiye ngo ije guhemba no guhana, kubera ko ntago yigeze irekeraho ngaho. Hari ikimenyetso Imana yagiye izana, abantu bakabona yuko ariyo yatambutse. Ariko irangije irambwira ngo ntago abantu bigeze babishyira mu bwenge bwabo ngo babone ko ari Imana itambutse. Niyo mpamvu rero yongeye kugaruka, abantu bakongera bakayibona bwa kabiri. Imana imbwira ko ije guhemba no guhana, nagiye kubona mbona habaho impfu nyinshi za hato na hatoya. Mbona abantu benshi bagiye bapfa, kandi mu bintu bitunguranye, mu bintu bitazwi. Imana irambwira ngo umweyo wayo no gusarura byose ije kubikora, niko yambwiye. Irangije irambwira ngo kandi si ibyo gusa, irambwira ngo mwana wanjye, umuntu wese nagize icyo mvugaho azabeshwaho nanjye. Ndayibaza ngo se kubera icyo umbwiye yuko abantu bazabeshwaho nawe? Irambwira ngo nuko hazabaho inzara, yanzara umwana w'umuntu adashobora kwikuraho, yanzara udashobora kugira ubutakira. Irambwira ngo ubwayo iri mu ijuru ryera izakugaburira niba hari icyo yakuvuzeho. Irangije irambwira ngo rero hagiye kuzajya haboneka ikintu cyigisha umuntu bwe ku giti cye. Imana yarambwiye ngo buri muntu wese agiye kujya yibona ikoresheje ibimenyetso byayo. Bivuze ngo rero niba utarabonye Imana mu byo agiye gukorera, hari ibimenyetso izajya igenda ikoresha, wowe ubwawe uvuge ngo ni ukuri iyi Mana ndayibonye. Hari ijambo rero yampaye ryo kugeza ku Banyarwanda kugira ngo buri muntu wese azarisome. Iryo jambo riri muri Zaburi ya 78, umurongo wa 41 kugeza kuri 51. Irambwira ngo rero, narambwiye ngo abantu bazasome Zaburi ya 78, umurongo wa 41 kugeza kwa 51, kugira ngo buri muntu wese azagenda areba message y'Imana imushakaho. Irambwira ngo impamvu ibikoze ni uko abantu bayishyeshyenga. Bivuze ngo hari abantu bazamuka ubutayu bazi yuko bagiye gusenga, ariko mu by'ukuri bakazamuka bafite ibindi bigiriyemo. Imana irambwira rero ngo ihaza agasuzuguro k'abana b'abantu bazamuka batagiye kuyijya imbere, ahubwo bakazamuka bafite ibibajyanye. Imana yaje kunyereka ko hari abantu bazamuka batazamuwe no gusenga, ahubwo akazamuka agiye nko kuzirika mugenzi we, cyangwa akazamuka agiye nko kwicira mugenzi akavuga ngo Mana ngo uriya muntu ngo uzamwica aveho. Imana irambwira ngo rero kubera yuko ihaza agasuzuguro k'abana b'abantu, irambwira ngo n'ubutayu ntago izongera kwemera abana b'abantu ko babujyamo. Irashaka ko buri muntu wese imubona mu ruhande rw'akabana n'Imana, ikagusanga aho uri mu rugo. Imana yarambwiye ngo rero kubera ko abana b'abantu bagiye bishyiraho ibyabo,
ubutayu bwari ubwo kuzamuka umuntu ashaka imbaraga, ubutayu bwari ubwo kuzamuka ugiye gusengera abadayimoni bananiranye mu rugo rwawe, ariko Imana irambwira ngo kuko ubutayu bwabaye ubwo gukiniramo, niyo mpamvu yampaye iri jambo tugiye gusoma. Imana iduhana umugisha, riravuga ngo erega ni kenshi bayigomeraga mu butayu, bayibabarizaga ahatagira abantu, bagahindukira bakagerageza Imana, bakarakaza iyera ya Isiraheli, ntibibukaga ukuboko kwayo cyangwa umunsi yabacunguriyeho ikabakiza abanzi, kandi yuko yashyize ibimenyetso byabo muri Egiputa n'ibitangaza byabo mu kigarama cy'Izowani, igahindura inzuzi zaho amaraso n'imigezi yabo ntibabashe kuyinywaho, yaboherejemo amarumbo y'isazi zirabarya, n'ibikeri birabarimbura kandi iha ubuzikira imyaka yabo n'imirimo yabo iyiha inzige, yicisha imizabibu yabo urubura n'imishikima yabo iyicisha imbeho, itanga inka zabo ngo zicwe n'urubura n'imikumbi yabo ngo ikubitwe n'inkota yotsa, ibatera uburakari bwayo bukaze, umujinya n'uburakari n'ibyago, umutwe w'abamarayika babarimbuzi, iharurira uburakari bwayo inzira, ntiyakiza ubugingo bwabo urupfu, ahubwo iha indwara yanduza ubugingo bwabo, ikubita abana b'imfura bose bo mu Egiputa irabica, abo gukomera kwabo kwatangiriyeho bo ho mu mahema ya Hamu, ariko ukuboko kwayo ubwayo ibushorera nk'intama, ibakurayo ibayoborera mu butayu nk'umukumbi. Imana iduhana umugisha. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese agiye kujya abona Imana ku giti cye, kandi buri muntu wese agiye kujya abona ibimenyetso bimwigisha. Imana yarambwiye ngo umuntu wagiye ayigomerera ahantu hatari abantu akabikora yiherereye yageraho abantu bari, akiyoberanya akigira mwiza. Imana yarambwiye ngo ije gutwikurura abantu, niko yambwiye. Imana irangije irambwira ngo umuntu wese wayikoreye neza ahantu hiherereye ije kumuhemba. Irangije irambwira ngo ariko umuntu wese wayishyeshyenze ije kumushyeshyenga kandi imwereke n'ibimenyetso byayo. Bivuze ngo rero Imana irashaka yuko abantu bahindukira, ukagenda ureba ibimenyetso byayo no gukomera kwayo ugahindukira, n'icyo Imana ishaka. Irashaka yuko abantu bugingo bwabo bukira, buri muntu wese agahora yiteguye kandi yiyejeje kugira ngo ubugingo bwe buzabone Imana. Irangije irambwira ngo rero kubera ko hari abantu bamaze kubigira imikino bakabivangavanga, ukumva ushaka Imana, ukumva ushaka n'iby'isi, Imana yarambwiye ngo ije gutuma buri muntu wese ikimenyetso cye kigaragara kubishaka, kandi icyo kimenyetso ni cyiza, kizajya kigira n'ibikorwa kigaragaza ku muntu wayibaye imbere. Imana iduhana umugisha. Ndasoje rero mbifurije amahoro y'Imana, kandi nifuza ko buri muntu wese yabona ubugingo, nifuza ko buri muntu wese yajya akurikira Imana nta kintu arebyeho. Ikintu Imana yambwiye zira ni ubusambanyi bukabije bwazamutse mu bantu. Imana ijya kumbwira ubusambanyi
nagiye kubona mbona umudayimoni afashe igitebo kinini kiriya kivamo inyanya mbona cyuzuyemo imbwa nyinshi ngiye kubona mbona akimennye mu isi mbona imbwa zirirukanse zitangiye kurira abakecuru zitangiye kurira abana batoya mbona zirimo kurira buri muntu wese Imana irangije irambwira ngo ni ubusambanyi bukabije bugiye kuzaboneka mu isi Irangije irambwira ngo ariko ikintu kirimo kwibabaza cyane ni abantu banasambana ahantu hiherereye umugore agaca inyuma umugabo we yiherereye umugabo agaca umugore w'inyuma yiherereye Imana rero irangije irambwira ngo no mu bintu birakaje cyane ni ubusambanyi niko yambwiye Nagiye kubona mbona izo mbwa rero nta muntu zitoranyije Imana irambwira ngo ni ubusambanyi buzaboneka no mu bana batoya Imana irambwira ngo hagiye kuzabaho ubusambanyi ku buryo n'umwana mutoya uzajya umureba ukumirwa ukareba ukabura igisubizo ariko Imana irambwira ngo abantu nibaba imbere yayo kugira ngo ibashe kurokora ubugingo bwayo Imana rero duhana umugisha umuntu wese nabe kwizamu rye kandi turi mu bihe byo kwiyeza niko Imana yambwiye ibintu bitatu Imana arambwiye ngo ni igihe cyo gusaba imbaraga ni igihe cyo gusengera ubugingo ni igihe cyo kwiyeza Imana iduhana umugisha bivuze ngo rero ntago ari igihe cyo kurangara ngo abantu bigire mu bibanezeza ahubwo Imana arambwiye ngo umuntu wese nahagarare ku izamu rye ahimureba ikamumenya Imana iduhana umugisha murakoze nasoreza ku gice kimwe cy'indirimbo ubundi tugasoza chase kugukurikira buri munsi mwami Yesu mugihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro ubwo watubanjirije tuje tugukurikiye tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru mu gihe hagize icyaza kikanesha inzira yawe cyangwa kikandemerera murugo rugendo mfite uzazuca uwo mugozi uzabumboshya umutima nezezwa no kubohorwa nk'abo nuko ngukorera murakoze Imana iduhana umugisha kandi Imana kuba yizeye kuba ari kwizamu neza mbasabe ko Imana yaca imigozi ibaremereye mugatambuka neza munezere Imana iduhana umugisha Mana turagushimye uri ibyiringiro by'abakwizera uzi kurinda kandi ufite imbaraga rwanya n'ibirwanya abantu bawe ibirimo kubambura ubugingo bihagurukire weze ubugingo bw'abantu bawe utange imitaka mwami ku banyarwanda o nyiri bihimana ushinga ibendera ryo kunesha kandi urwana intambara nziza yo kunesha urashoboye kandi ufite imbaraga nta na kimwe cyakunaniye uritangiriro enestaigo uritangiriro ukaba niherezo kandi iyo uvuze ngo ibintu nibibe biraba iyo ikinguye nta ujya kinga kandi mwami w'abantu iyo uhagurutse nta muntu wakwicaza rengera abantu bawe turi mu gihe gikomeye turi mu gihe kigoye ariko ujye utanga n'inkingo dusabye inkingo zivuye mu ijuru dusabye uburinzi dusabye gutwikirwa n'Imana isumba byose rwanirira abantu bawe babone ukuboko kwawe hari abantu bafite ibibazo hari abantu bagowe ariko nyiri bihimana shando de bene siregom ufite imbaraga n'ubutware ufite ubushobozi bwinshi bwo kurengera nta kijya kikunana rero ngo nurwanira abantu bawe tubone ukuboko kwa mu izina rya Yesu urakoze amen